Ase man, ko mba narababuze. Meze bite se, kapo? Cani neza man. Ni ibisasu. Ni fresh. Ase ko Teka mba bari danger man. Cani danger man. Agatabi karabuze. Dore bya birara. Jeje. Yo man boy. Dore wa Niko mbona muba mwafamiye imihanda. Mumeze neza. Sha twebwe mera aba yaturabuze. Ntabwo mwageze mu kijya mu Mese bro, teke ngo ni gute? Tuba twaraburijwe. Ukuntu bigenze bana. Tuba twarabuze. Tumuviye uburyo tuvuye mu rugo yisaziye. Ibintu byo kujya gusiga. Ase wajya umukwa umuviye man. Amani, tureke mbabwire, ntimugasuzugure. Nuko utazi ababyeyi. Rebera iki nacyo, ibyo ni ibiki muri Ntimukabasuzugure. Bro, muze tujya gusumba boro bro. Ahubwo uyu mwana mama. Mushaka agafege tubanze Uyu mwana abakora iki? Agafege man kabuze. Umuntu abategeye teke kapo. Kabuze. Uyu mwana ajya afata ku ifegese. Reka reka, uyu ni danger man. Va bro, mu kanya ahubwo turajya gusumba. Uyu mwana ahubwo Muniga nubwo tugendana ni danger. Umva nyine, mbabwire, hari boro twe twari tugiyemo. So bro, ntabwo uzi ko kari akantu gakurura inyuma. Muguye heza. Cyamani, reka tubashyike Ni mwana. boro tugiye guteka. Ariko mwana tuzahure muvuye ku kantu Ariko k'ifege ugabanye mwana. ubugoryi mwana. Uyu mwana mumukosore. Ariko murabizi ko gutya ari ibyacu bro. Nari binini. Mutazakwama nyine. Nawe ubutaha mani. Bariya baba bashaka kuzifatira gapo. Se noneho yagiye mwana, wagira ngo yamenye ibyo nje kumubwira. Sohoka mwana, nakuziye noneho nagunkira. Ariko nje gukomanga aho ngaho sha. Afayoriwe. Chérie, umeze ute se? Nagukumbuye wagira ngo ntembize ko ugiye kuza bino, ariko Ibyo se ni ibiki uri ariko nkuye kunyibwira? Ku kayoga kawe, ubu se urangurira akanya ariko ndagutama biraguca. Umva, banza wumve nyine, ahubwo ngira ibyo nkubwira. Umeze neza, umeze Meze neza. neza. None se ntabwo uri kubibona ko meze neza? Nose ngwino ngusome. Ngwino Soma rero ngusome, impyisi, hagarara hamwe nkubwire usanze ndi kunywa, ngwino Umva nyine ibinzanye, tuza Asoko tuganire kandi murarakaye. dutuje. Nose umeze ko warakaye? Tuza twumvikane. Mbwira, ariko nyine umbwire neza. Umva rero nkubwire, ibintu ngiye kukubwira birakomeye. Ngwiki? Tuvuge ko ubu utari kunyumvira igipfamatwi. Mbwira. Ibintu ngiye kukubwira birakomeye. Birakomeza, ariko chérie, ase ko mbona warakaye? Se ko ndi kuvuga Wabaye iki? ukisetsa, nta kibazo ufite? Wabaye iki nyine? Kubwira ngo nguze nguteme urwagwa usanze no Umva nkubwire. None ndi Umva kuba nkubwire ikintu ngiye kukubwira. Yes, mbwira, ndi kumva. Ibintu twakoze. Ngwiki? Ndi kukubwira ibintu. Kubera nambaye rinete ntabwo ndi kukumva neza. Ntabwo uri kunyumva? Wambaye rinete ntabwo wanyumva? Nyine mbwira. Banza wumve. Mbwira. Ibintu twakoze, kandi winkurura, banza twumvikane. Ibintu twakoze. Ase chérie, wibagiwe kuri chérie wanjye kuri kumbwira nabi cyane. None se nimba ndi chérie wawe, ni uko ibyabaye bidashimishije? Ngambwira. Banza wumve. Unyegere. Banza Unyegere. wumve. Ntabwo ndi kumva neza. Tuza ariko wumve, ndatwite. Uratwite? Iyo story ariko ese mana yanjye. Wibifata nk'imikino, ndi serious. Ngenda cyane umwana, ariko reka kunyinisha, mbwira mwize ukuri ikintu kikunzabye warakaye. Urashaka ko mbigusubiriramo? Ndatwite. Ngwiki, bya nyabyo? Nase uri kumva uri kurota? Bya nyabyo uratwite? Bya nyabyo. Reka njyewe iwacu baracuruze, ngenda cyane umwana have. Umva, wigenda, banza Ndakwiyamye. wumve. Ndakwiyamye. Banza wumve, wigenda. Njye nta nubwo ndi umukunzi wawe. Ese nuko Uramenye. wakwihakana ko waje uvuga ko ndi chérie wawe, se gute wanyihakana? Njye ntabwo ndi umukunzi wawe, nta nubwo njye iwacu baratuje. Uzabaze papa, uri kumva? Uzabaze mama, afite imyaka 45. Gute njye naba Wanyumvishe, mbyara? wanyumvishe. Kandi ndacyari n'umwana. Twabikoze umbwira ngo Ndacyari umwana, mbabarira. Watuje ukumva ubwo ngubwo usunitse ukanguriramo inda, wambwira ngo Winsakuriza, njye ntabwo nagute hano uhibagirwa. Banza unyumve, wikwiha ibintu byo kugenda. Njye nakubwiye ngo kura we, attention, ntuzongere no kunsanga aha ngaha. Aha ni kwa papa. Njye ntabwo ndubaka inzu, njye nta nubwo ndi umukunzi wawe. Wibagirwa n'izina, nahinduye izina, ntabwo nyitwa Vika. Utazavuga ngo uziranye na Vika, njye nta nubwo tuziranye. Urambabarira, hano renga renga, ntuzongere kuza aha ngaha, ndakwirukanye. Njye nta nubwo ndi njye narinda ngiye ko nkiri umwana. Ese basi ni uku byanzuye? Ubu se koko mana ndabigenza gute? Nimba nyihakanye gutya basi reka njye kureba inshuti zanjye kuko nta kundi nabigenza rwose. Bikoye muko kwambaye igitenge cyane. Nyine ndacyambaye kuko numvaga nshaka kucyambara. Kuko nanjye nari ndi kwitoza uburyo nzaba umudu. Hanyuma sera ko wicaye gutya. Ese kuba nicaye gutya ni ikibazo koko mama? Ako wa mukobwa yinda ndi kwikemanga. Uri amavuta wisize ari no kunoza. Uvuze ngo iki? Ye muko amavuta wisize rwose ari kumva. Kandi narabivuze. Sobanura impamvu nyambara igitenge, mereza igitenge cyanjye ubwo nimba nta mpamvu ufite. Oya mama basi reka nkubwize ukuri muri byose. Mbwira. Gusa nyine ntabwo ndi kubona. Vuga uri kubona mfite umwanya wo gutahana. Ndatwite. Ugize ngo yego. Ongera usubiremo ikibazo ufite ngira ngo numvishe neza. Kuko uri igipfamatwi ku buryo nakubwira. Sigaye nansuzugura ukanganda igipfamatwi, ongera usubiremo ikibazo ufite nicyo nkeneye gusubiramo. Ubwo ndakubwira ndatwite. Wa mukobwa n'ubundi ntarabivuze ni ukuri do nari narabivuze ngo ugize ute ngo uratwite wowe umva n'ubundi nijye wakwirereye ariko wa mukobwa ni ukuri kw'Imana urananiye ubwo se kari kwigirira iki bureka siko noneho naza arakwica duhandorera ubwo se wowe wigirira iki niyo mpamvu ukenyeye igitenge cyane. Nshaka ko turebana ongera undebe umbwire neza cyangwa uri kunyinisha urimo uranyinisha wanyumvishe urimo uranyinisha ngo ugize ute erega arimo ararira urimo urarizwa n'iki? Niko wewe bimbwire niki? Ikintu mutwara Ngo uratwite? Nyine aratwite ariko nyine uyu mukobwa ni ukuri ntabwo ari ngombwa ko ngibi bintu narabivuze. Ako rero hatagira ikintu mutwara. Ni ukuri ntagira ikintu mutwara. Kandi nakubwiye ngo ntagira ikintu tumutwara reka turamutwara. Ariko uwo musaza ko yabigize intambara. Turebe ko yabigize intambara habaye. Mwasubiye inyuma mwasubiye. Oya hano sisi. Oya. Dore n'iki gihungu nacyo. Oya papa wibigira intambara. Ariko bana unzagera se kugeza ryari? Wibigira intambara. Niba baramutayemo boro nta kibazo. Uracyumva? Oya papa sigaho. Papa sigaho. Wasubiyeyo wowe. Reba sigaho. Kandi narababwiye. Ye muko ubundi waje hano we nka kandi ye muko n'ubundi nawe. Ako Karo. Makurusi. Muri kubona mwadoge nako agacucu kamuteye nako karahari. Karo oya. Papa Nse ibyano bimeze bite? Ibyano ryari nyabusazi. Oya, uko ibyabaye ibyo ntabwo mama. Durabona uriya mukobwa wanjye. Ni mwizeye rwose. Uriya wigiye no kuzamusabira sha. Ukuntu nari mufitiye Imana mana yanjye. Ngo uramuteye kagira Imana. Ngaratwite pe. Kaburi cyago ibyo bintu bishoboka se? Ashaka kumukubita nawe uri hano sinakubona ko hari umuntu. Nase umukobwa wawe ashaka kumwumvisha ntabwo byumvikana. Ndi kubyumvira ngo byumvikane. Njye nareze neza. Oya biriya nibyo nzaniye. Biragoye kubyakira nk'umubyeyi ariko rero nta kundi babigenza. Urubyiruko muri iki gihe rurimo ruriyandarika. Ako yina mwaranagaye buri ariko ikibazo ntabwo wahita ufata umwanzuro ati umukobwa umurakarira kuri iriya ushaka kumurakarira kuri ukaye kumva idayikuyemo. Ibaza yikuyemo kandi yapfa. Sakoze ku kawe kambe. Akoze ku kambe cyangwa yanayikura. Nukuntu se mukunda ukuntu mukunda byo byonyine. Nk'umubyeyi aho kumva ikibazo rero urumva ibintu birakazangara ariko ntugire ubwoba. Buriya kuba twite ntabwo birangiye. Ntabwo bivuze ko amahirwe afite mu buzima yarangiye. Ni ukuri Karo. Twasangiye icupa ukabona ngera twasangiye icupa ndabyumva. Tukanasinda. Ariko nyuma y'uko tuzajya tumurera neza ni ukuri kuriya ushaka kwamureka ukumva. Suzi kwa mukobwa kwa murunwere. Ndamubona. Si yatwise yajya hageze yatwaye inda. Yatwaye inda ari muri segonderi mu wa kane. Yari mu wa kane. Ubu ngubu arangije kaminuza. Mu kanya tuvuye mu kirori cye. Yambaye n'akana ke kari hariya gafite nk'imyaka 8 ahari. Yambaye. Ariko uzi. Suzi ko twese bikabinama mu mudugudu bakamuvuga. Bakaradisa bahanuza bose se bavuga ngo umukobwa ko byarangiye. Tumwihorere ibaza atorongeye basi akanagenda tukamubura. Inashobora kwikuramo ugasanga akoze ukabura gahunda. Wowe ihangane umuturishe umva ubwo shaka amakuru umuntu wamuteye inda. Umenye ngo uwo muntu byibura. Mwamukurikirana Ahubwo se mukamutanga muri uwo wamuteye inda Nicyo kibazo, arayemera? nicyo kibazo. Ubwo arayemera? Niyo atayemera ariko Turamubaza mwamutanga muri RIB. twitonze, Nicyo ntabwo kibazo ari ngombwa. gisigaye. Reba ukuntu wari uri kumukanga. Ushaka kuvuga ko uriya kumva inda yikuye mu me kabira. Ariko n'ubundi urwishigisha ararusoma. Icyo cyo nicyo. Ubundi naramwibyariye, nta kintu namwima, umwana wanjye ndamukunda, ariko umva nkubwire, umva nkubwire. Ubu nareze nabi. Nkubwire, nagakurira nabi. Tuza ushaka intebe, wowe mwicaze umubwire ati umuntu aguteye inda n'indi, agake witonze. Nurangiza umwana mumwiteho. Abe kuyajya umwana Unkorera akantu, ndagushimiye. Iyo utaza mba muhitanye. Ni ukuri njye naje guhitana icyuma, ndebera icyuma madamu. Njye mba muhitanye. Icyuma narebaga. Ndebera icyuma njya kuyatira ibirayi. Uwo muntu wamuteye inda se yamukubwiye? Bibaho. Ni ukwihangana. Ariko nabwo ni ukuri yarangije kaminuza yarabyaye. Naho njye mba muhitanye. Ubuzima buba bugishobotse.